Ya turi kumwe nawe Ndahimana ngira ngo ku bantu bari kutwumva bakureba direct live turi umwanya w'ikiganiro ikiganiro cy'umuhuza ni ikiganiro cya business mu buryo bwo kumenyekanisha ibyo mukora tugaruka gato ku bantu bari kutwumva amazina yawe gite nahanga duherereye yani Ndahimana Elias tuyirwa magana mu murenge wa Kigabiro akagari kase bagire umudugudu wa Kamanga rero business yacu cyangwa se ibyo dukora tubikorera hano I Rwamagana mu rugo hangaho niho dukorera ku buryo bwo gutubura cyangwa se kwagura inkoko kugira ngo z'abanyarwanda muri rusange ni ukuvuga ngo ni nko kwagura umusaruro w'inkoko tuha abantu babashe kujya korora kandi bitabavuna tugaruke gato cyane ku bantu bari kutwumva wenda bari kukubona aya masaha bashaka kuvuga atari ko ukora business iteyite iyi business nanjye nayikora nte nakuboneraho nte uwo musaruro kugira ngo nanjye nkukomerezeho mbone ubushobozi ni ukuvuga ngo dukora business ijyanye no guturaga inkoko rimwe no gukora amamashini wabikeneye usibye ko araje akanaturaga kuko buriya krizo wenda amamashini kubera kahenda abantu bashaka ntambwe babanza gutera kugira ngo bayagereho arahenda mu by'ukuri ariko twabyifuza tushoze twabafasha ikindi ni uko nyine gutubura inkoko kugira ngo zagure kugira ngo zibe nyinshi ukeneye n'imishwi yo korora akaza izi nkoko mufite n'izimeze zite dufite koroyira inkoko zakorera uko banakora no kuzitangaza nizo dukunda guturaga cyane ariko rimwe na rimwe hari abantu tuzana n'amagi yabo inkoko za saso bakatubwira tukaturaga abana zikeneye bakashaka amagi twe byo dupfa no gushyira amagi mu mashini tukabereka imishwi yabo nta kindi ni ibyo rero ibindi ni ugushishikariza nyine abantu korora kuko tumaze kubona bino bintu ko ari ibintu bikenewe dutekereje ukuntu inka zari nyinshi mu gihugu ariko zikaba ari nkeya kubera impamvu z'inzuri ziriho abantu bumva impamvu z'ubutaka bukeneye guhingwaho ibintu byinshi kugira ngo abantu bashe kubirya twifuza ko abantu bashobora kubaka ibiraro bito mu ngo z'iwabo cyangwa se ahantu hatandukanye bakorora inkoko noneho bakorora inkoko zishobora gutanga umusaruro mwinshi mu buryo butandukanye uwo twavugaga ujyanye n'amagi ujyanye n'inyama ujyanye n'ifumbire noneho ibyo bintu byose bigakombinirizwa hamwe mu buryo bwo gutanga akazi akazi ku bantu ku buryo umuntu wese agira ashobora kugira utuntu akora iwe rero dutekerejwe nk'ibyo ni ukuvuga ngo ariko ni gute tutakohereza ibintu hafi y'abantu bakaza bakabona hafi yabo ngira ngo Ndahimana turi kumwe nawe abantu bari kutwumva cyangwa bakureba aya masaha turimo tuganira nawe mu kiganiro tugiranye gito bahe adresi zawe adresi zanjye ni 078 35 92 99 iyo ni nimero imwe ya MTN iyindi ya MTN ni 078 41 85 indi nimero ya Tigo ni 078 82 99 99 0 izo nizo nimero zanjye nkaba ntuye I Rwamagana nyine ku musigiti wa kabiri mu kagari ka Kasibagire umudugudu wa Kamanga mu murenge wa Kigabiro ni Rwamagana yewe unahawe we ugeze ku isoko hariya ukamuhamagara utugeze ku isoko uhita mbwira umumotari baza nkabwira ngo nimuzane abo bakiriya baze hano tubereke ibyo dukora niba bakeneye kuko basijyana ariko Ndahima kuri uyu mushinga wo korora inkoko ntabwo bisaba ubushobozi bwinshi ku rubyiruko n'abandi bantu bari kutwumva ibi bintu birasaba ubushobozi bwinshi ubushobozi bwinshi twe tukubwira ngo uhere ku ntambwe y'icyo ushobora kubona gukora ntabwo tukubwira ngo twari inkoko 2000 cyangwa se inkoko 500 utazabona udafite ingengo y'imari yo kugura ibyo bintu ubwo turakubwira ajyana inkoko zawe 20 zihwanye n'ubushobozi uko ni wawe ikindi krizo nkubwira ni uko kurongera inkoko itavuna ni inkoko usohora hanze hari karisha gatoragura bisanzwe kuko abayikoze bayihaye izo mbaraga n'ubushobozi bwayo babushyira muri cyo kuko ni inkoko y'imbera byombi iri mu rwego rw'inyama ikaba mu rwego rw'amagi icyo isaba kuyikoresha ni ikikora rero hano abantu kiriza abantu barasetsa cyane umuntu arakubwira ngo izo nkoko ngo mukora ngo cyangwa ngo muturaga ngo ntiziryoha iyo koko ari iriya yumva inkoko nziza ifite iryoshye kabisa iryoshye ku buryo kirizo ngo wenda nuko utarasanga na hano twayibaze ngo mubwire ngo ngo ya nkoko ni ikintu ushobora kumva ubona ko ifite
imva ifite itako iraryoshye kabisa kuko ntago tuvugisha ukuri ntago wajya kurya inkoko yumye ngo nuko ngo ari inyarwanda ngo yiwanyu ubone inkoko ipimbiro bitatu ya ntago byaribyo inkoko wabagukakiriza abantu batanu batandatu bakayirya kandi bakikura bakavuga ati kuko twari inyama kwa runaka none inkoko asanga nta consommation nyinshi yo gutwaye ibiwa mu ngo wenda nuko ubufite akazi kenshi umuntu yakujyana nko kukiraro kimukareye wahava ufashe icyemezo hari abantu bateguye umushinga rero ni natwe turavuga ngo uruhare rwacu ruto twarutanga mu bantu kandi ibyo bigatanga umusaruro turagushimiye cyane murakoze cyane.